Mwibutsa agafilime bamwe kagejejweho na True Art Entertainment ku bufatanye na United, nk'umudije ubwo bakwegera ubaha umufungo kugira dukomeze dutwike gake gake mu gace. Bimeze bite? Umwana yafashe umukobwa amushyira ku igare, bekatisa katisa mu karisiye, bagenda baganira indoto zanjye. Umukobwa yaje kumuririmbira ati: "Naje kubona isura ye." Ati: "Indoto zanjye nibyo nibaza." Ati: "Naje kubona isura." Ati: "Ndetse nabonye ubusobanuro bwo kubaho kwanjye." Koi mil gaya, namubonye. Ati: "Hari umuntu nabonye, ni umukobwa." Bimeze bite? Umusore nawe atese: "Wabonye nde?" Ati: "Nabonye umuntu udasanzwe." Okay, umva ijwi. Okay, mambo vipi? Kano karimo kabageraho mwese, twikomereza. Ati: "Njye nawe tumaze igihe n'ubundi duhura." Twembi tumaze agahe duhura, none kuki uyu munsi wumva ko umeze nk'aho aribwo wabonye umuntu, ndetse wabonye umuntu udasanzwe? Koi mil gaya. None se ninde wabonye? Ati: "Ni umuntu udasanzwe." Hari umuntu uba udasanzwe utwika utegura. Nakubwiye ngo mugasobanuye ubundi iyo ngezemo niciramo n'amagini. We n'umukobwa batangiye kujya baza hano, nawe nyereka ndanze nyereka, ariko baby zo nazo katorore ya umukobwa kureba umusore, kumva afite n'impano yo gushushanya, amushushanyije neza. Koko mwana ya bimeze bite? Ati: "Mbwira uko wiyumva iyo uhuye nanjye." Ati: "Ndakwinginze mbwira, bimeze bite?" Ati: "Ibyo nabikongorera, ariko nunyegera nibwo mbikubwira. Nyongera, nyegera nkongorere ibyo ugiye kuvuga ndabizi." Mambo vipi? Ntabwo ndi bukwegere. Umva ariko ndakwinginze, umva. Mambo vipi? Uyu mukobwa n'uyu muhungu iyo bahuye baratwika, bica n'amagini. Bimeze bite? Ati: "Ndabikongorera, ariko nunyegera baby zo nazo." Ati: "Ngwino unyegere ndiyangiye, ibyo ugiye kuvuga ndabizi." Ntabwo ndi bukwegere. Umva ariko sununa amenya bivuga ngo umva we. Ati: "Njye nawe tumaze igihe tuvugana, kubera icyo ari uyu munsi gusa ndi kumva numva nabonye umuntu. Kuki uyu munsi meze nk'aho aribwo nabonye umuntu? None se wabonye nde?" Ahe, umusore ati: "Nanjye nabonye umuntu." Koi mil gaya. Okay, okay. Ehe ye, yarebye ninja bari kumwe uburyo itwikamo. Turacyatangira. Koi mil gaya. Sheri, reka ngusohokane. Nawe yafashe icyuki, yakuze, yashyizemo agakote, yatwitse, yasohokanye umukobwa amuzana hano. Sheri, fata fanta, azana na biswi. Sha, uri umwana kuko abandi batujyana ahantu tukanywa kofi n'amayoga. Umukobwa arivumbura. Yeah. आकर मेरे पास में Ati uba uri hafi yanjye. जाकर भी हो पास Burya niyo wajya kure uba uri hafi yanjye. जाकर भी Fata biscuit urya. Ariko nyine abana nk'aba ngaba, uyu musore wibuka afite imyaka nk'7 mu bitekerezo, ariko mu gihagararo ni umugabo, ariko ubundi ni akana gato. Nyine ikintu aba afite cyo guha umukobwa ni akabiswi twa robingo. Ngahacira agiye kuyirya. Dore umuhaye biscuit ukuntu amureba: "Ndiriye biscuit." Kwa kundi umwana aguha ikintu nyine yabona ugiye kukirya, arazi ko utari bukirye akarakara. Dore umuhaye biscuit, ariko reba ukuntu amureba. Umukobwa arabibona, arabibona. Ngahenda biscuit yawe yimereze. Nyina aranayimucapa. Urabona ko nta gahunda yari afite yo kuyimuha. Uyu muhungu ni umwana, reba ukuntu kimureba. Nta bindi byiyumviro bimeze nk'ibi, ni umukobwa, nta bindi byiyumviro. ये जो भी हो रहा है Sinzi impamvu ibi biri kuba. जानता नहीं मैं अपने ही दिल की बातें पहचानता नहीं। Na n'ubu sindumva uburyo umutima ukoramo, ntabwo ndumva uburyo umutima ukoramo. Umutima wanjye kare wateye cyane. Mambo vipi? Ati kubera icyo ari uyu munsi gusa ndi kumva कोई मिल गया. Ati hari umuntu nabonye, ati hari umuntu nabonye. कौन मिल गया? None se baby wabonye nde? Ati ni umuntu udasanzwe yo. ख्वाबों Indoto zanjye ख्यालों nibyo mba ndi kwimajina, ntekereza. को चेहरा मिला। Hari isura byabonye, ariko se kuki uyu munsi aribwo uri kumva? कोई मिल गया। Ati namubonye nanjye, hari uwo nabonye. Bimeze bite? Bafashe inzira baco. Kumbe wibuke hari amajwi bohereje, ayo majwi bohereje yagiye.